Dutangiye agafilimi kacu. Hano barakwereka, hano hari umugore waje ufite akana, arangije asanga akana kiwe k'agakobwa hanze, arakabwira uti: "Nakubwiye kuguma mu nzu, wanshinziwe, urakora iki hanze? Injira mu nzu, wanshinziwe." Nyagasani, umva umugore ukuntu ari gutuka akana kiwe. Arangije akabwira ati: "Fata n'iki cyana, nimurangiza mugumemo aho ngaho mu nzu, haragira usohoka arambona." Nyagasani, umugore yataye abana mu nzu. Yagiye gukurikira unarebe. Nuko akana gakomeza kurira uti: "Mamayi, mamayi, widusiga, udusigiye nde? Wigenda, widusiga." Nyagasani, umugore yataye abana mu nzu. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Nyamara akana ntigabasha no guterura akagenzi kako. Barakwereka wa mugore yageze hanze, atangira kwigamba avuga uti: "Ahe, musigaremo aho ngaho mu nzu, ndabarambiwe, murangura cyane, mutuma ntabasha kujya kwiryohereza nk'abandi bakobwa, mutuma numva nshaje kandi ngikeneye kurya ubuzima. Guma aho ngaho umwiteho, n'ubundi nawe umaze gukura." Nyagasani, umva umuntu abwira ngo yite ku wundi, nta nubwo abasha kumuterura. Umugore yahise ata abana mu nzu. Nyagasani, ndagira ngo ukurikire unarebe. Nuko akana gakomeza gutabaza kavuga uti: "Mamayi, mamayi, mamayi, wigenda, widusiga, widusiga twenyine." Nta nubwo ari kubasha guterura karumuna kiwe. Nyagasani, ndagira ngo urebe ukuntu hari abagore b'inyamaswa. Nyagasani, umugore yataye abana mu nzu bonyine. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Nta nubwo kandi kari kubasha guterura akagenzi kako, karacyari agahinja. Barakwereka kakana k'agakobwa kahise kaza mu idirishya, gatangira guhamagara uti: "Mudutabare, nta muntu uri hano hafi yadutabara akatwereka aho mama wacu yaba ari?" Nyagasani, ndagira ngo ukurikire unarebe. Nuko ka kana kuriye idirishya. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Karangije, kakimara kurira idirishya. Inkuru y'uyu munsi igiye kukwigisha uburyo hari igihe duhura n'ibibazo bikatwigisha gufata imyanzuro no gukora ibintu bitari ku myaka yacu. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Akana kabonye nta muntu uje kubatabara, karangije kigira inama yo kwinjira mu nzu. Kakimara kwinjira mu nzu, kahise kaza gahetse karumuna kako. Nyagasani, akana katangiye kwita kuri karumuna kako. Nuko ka kana gatangira gusohoka, gasohoka gahamagara, gatabaza uti: "Mudutabare, mwadutabaye." Nyagasani, akana kakomeje kugenda gatabaza, gasaba abantu ngo nibabatabare kubera yuko mama wabo yanze kubarera arabasiga. Nyagasani, akana katangiye guheka akagenzi kako. Yo, ndagira ngo ukurikire unarebe. Iyi video ndagushishikariza kuza kuyireba mpaka ku musozo wayo, kuko izi video ziba zirimo inyigisho nyinshi cyane zishobora kugusigira mu buzima bwa buri munsi. Nyagasani, akana karaje. Ndebera ahantu bari kunyura. Bari kunyura ahantu hari imikuku n'ibigunda. Nyamara murabizi, ahantu ntabwo aba ari heza ku bana batoya nk'aba ngaba. Nyagasani, akana kakomeje gusunikiriza ariko gaheka karumuna kako kugira ngo bakomeze urugendo rwo gushaka mama wabo. Wibuke neza, yabasize. Nyagasani, nuko gakomeza kubwira karumuna kako, kakabwira kati uti: "Humura, ndaza kukwitaho, turaza kumugeraho kandi turamubona, humura, abantu baraza kudufasha." Nyagasani, yakomeje kubibetana nako, ariko agenda ahamagara uti: "Mamayi we, mamayi, mamayi wacu uri hehe?" Nyagasani, ndakwibutsa gukora subscribe, like, comment na share. Nyagasani, abana bakomeje kuzerera. Nyagasani, nuko abana bazerera, nuko bitangira. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Akana, nyagasani, noneho ndebera ahantu abana bageze. Bageze mu ishyamba. Nyagasani, bageze mu ishyamba bakiri gushaka mama wabo. Nuko akana gakomeza kugenda gasakuza uti: "Mamayi, dutabare, mamayi uri hehe? Kuki wemeye kudusiga?" Nyagasani, nyagasani, ndagira ngo ukurikire unarebe. Akana kageza katangiye no kuruha, ntabwo kakiri kubasha kugenda gahetse karumuna kako. Nyamara bose ni abana, baracyari batoya, mama wabo yabataye. Nyagasani, barakwereka baje kwicara hano ku muhanda. Nuko ka kana kabona umugabo wari uvuye guhinga, karamubaza uti: "Nta mama wacu watuboneye ko twamubuze?" Nuko wa mugabo aramubwira uti: "Ibyo ni ibiki muri kuvuga, mwa bana mwe?" Uti: "Twabuze mama wacu, mama wacu yadutaye. Ubu ngubu ndi kubabitana na murumuna wanjye, turi kumushaka, twamubuze, twabuze abadufasha." Nuko cya kigabo kiramusaka, kiramubwira uti: "Yemwe mwa bana mwe, nanjye rero ndi imfubyi, ntabwo rero njye nabasha kubebetana n'abana." Ko nanjye simbasha kwirera. Nyagasani, mukomeze mumushake, muraza kumubona. Umva ikigabo ibintu kibwiye, amagambo kibwiye abana batoya. Nyagasani, kafashe karumuna kako, baguma kwicara ku muhanda, babuze mama wabo. Yo, nuko ka kana kabwira karumuna kako kati uti: "Humura, n'ubundi amaherezo mama araza kutugarukira, icyo cyizere ndacyagifite." Umva akana kazi ubwenge. Yo, kahise gafata karumuna kako, akomeza kurwana nako kugira ngo agaterure, bavangaha bagende. Yo, reba, we yanze gusiga karumuna kiwe, aguma kubebetana nako. Reba icyo bita urukundo, reba icyo bita abavandimwe bakundana. Nyagasani, abana bamenye ubwenge, batangira kwiyitaho mu bihe bikomeye. Urebe ukuntu ibibazo bituma tugira ubwenge no kwisobanukirwa. Yo, baraje, bakigera mu rugo, nuko kakandi gakomeza kubwira akagenzi kako kati: "Ubu noneho tugiye kwirera, ubwo twabonye ko mama wacu atakitwitayeho, ubu tugiye kwirera. Ndagira ngo ugume aha ngaha, hari ibintu ugiye kwitaho." Nyagasani, akana gatangiye gufata inshingano ku myaka yako mitoya. Nyagasani, yo, utwana badutaye mu nzu twonyine. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Mwa babyeyi mwe, mwige guha agaciro abana banyu. Yo, ngo umugore yagiye guslayinga, umugore yagiye ngo kwishimisha n'abandi bagore. Nyagasani, asiga abana be. Barakwereka ka kana katangiye kumenya ubwenge, gatangira kuza no kuragira inama. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Reba ukuntu umwana atangiye kumenya ubwenge, atangiye kwita ku bintu byose mu gihe mama wiwe adahari. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Warangiza aba bana ukaza ubazanaho ibintu by'imishinyiko, baba bararakaye. Nyagasani, barakwereka yakomeje gukuririra intama, atangiye kuragira n'intama. Urebe ukuntu mu myaka yiwe mitoya umwana yatangiye kumenya ubwenge. Nyagasani, nta n'imbaraga gafite, nta n'imbaraga gafite, zirimo zirakaganza. Ndagira ngo ukurikire unarebe, urebe ukuntu abana baba bararakaye. Uyu mwana wangiza ukamuzanaho ibintu by'ibikoma, abana baba bararakaye, nta mishinyiko baba bafite. Karaje kanazizana no mu kiraro cyazo, karangije gatangira kuzizirika. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Reba ukuntu umwana atangiye kugira ubwenge, atangiye gukora ibintu atakabaye akora ku myaka yiwe. Nyamara uyu mwana nunamureba neza, ashobora kuba adafite n'imyaka igera muri 5. Ndagira ngo ukurikire unarebe, ariko reba ubwenge afite. Yo, ibi bintu bijya bibasigira isomo ababyeyi. Uyu mubyeyi wese uri kureba iyi nkuru, ndayimutuye. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Nuko ka kana kakimara kuzirika intama, karaje. Reba ukuntu akana katangiye kugira ubwenge no kwita ku bintu bitari ku myaka yako. Nuko ka kana karaje kicara hano, gatangira kuvuga kati: "Ndabizi neza, igihe kimwe mama azadukumbura, azagaruka turebe." Yo, mama wa, nta nubwo ukumbura abana bawe, nta nubwo twebwe ujya udukumbura. Yumva amagambo kari kuvuga. Nagira ngo ukurikire unarebe. Karagarutse gakomeza kwita kuri karumuna kako. Nagira ngo ukurikire unarebe. Kangiye karamubaza kati: "Ndakeka ubu ngubu ushobora kuba ushonje, reka nze nshake uburyo nkutunganyiriza icyo kunywa." Yo, ndagira ngo ukurikire unarebe. Aka kana k'agahinja ko nta nubwo kazi ibiri kuba. Yo, karaje kakigera ahangaha. Ndagira ngo ukurikire, hagira akantu kagucika. Urebe iyi nkuru, iraza kugusigira isomo ku musozo wayo. Uyirebe uyirangize. Yo, karaje kakigera hano, gatangira gufata ibirahure kugira ngo gatangire gatunganyirize karumuna kako. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Yo, akana katangiye kwita kuri karumuna kako ku myaka mitoya. Nyamara wibuke neza, izi si inshingano z'uyu mwana gukora ibintu nk'ibi ngibi. Nyamara kubera ibibazo gusa barimo, bari kwiyeranja ibintu byose bakabinyuramo neza kubera urukundo bafitanye. Akana karaje kazana jus, karangije gakoma kuri karumuna kako, arangije atangira kumusomya. Nyamara aka ngaka karumuna kako ko ntikazi n'ibijya mbere. Nyagasani, iyi nkuru irababaje. Yo, katangiye kunywa, ariko kagenzi kako gakomeza kugatamika. Ndagira ngo ukurikire unarebe, urebe ukuntu iyi nkuru iri buze kurangira. Nyagasani, akana kakomeje kunywa, ariko akandi gakomeza kugasomya. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Wibuke neza, mama wabo yabataye. Avuga ko agiye guslayinga no kwiryohereza nk'abandi bagore. Nyagasani, umugore ngo yari yacikanwe. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Nyamara yabusize azi ko buri bubeho nabi. Ubwana bwo bwatangiye kugira ubwenge bwo kwitanaho no gutangira gufata inshingano zitabureba. Nyagasani, kateruye karumuna kako, barangije bakomeza urugendo rwo kujya gushaka mama wabo. Ndebera ahantu baze kwicara mu ishyamba. Nyagasani, undebere nawe, undebere nawe iyi kuntu ababyeyi hari igihe bafata imyanzuro izagira ingaruka ku bana babo. Barakwereka sasa hano hari umugore waje. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Ageze hano, agiye kubona abona tuno twana tubiri. Nyagasani, umugore yarikanze, arangije atangira guhamagara ka kana k'agakobwa. Nyagasani, yaje yirukanka. Reba nawe unyuze ku bana nk'aba ngaba ku muhanda, arangije atangira kuduterura. Ninde wabataye hano mwa bana mwe? Yo, kakana kakomeje kumubwira uti: "Mama w'iwacu yadusize, yadusize twenyine mu nzu, aravuga ngo agiye kwinywera inzoga no kureba abandi bakobwa bagenzi be." Yo, gakomeza kumubwira ati: "Twiriwe umunsi wose twiyitaho, twabuze umuntu udufasha." Yo, nuko wa mugore aramubwira uti: "Ntabwo byumvikana, ni gute mama wanyu akora ibintu nk'ibyo ngibyo, ko ibyo bintu ntari mbimuziho?" Yo, bisa nkaho uyu mugore abazi cyangwa se kimwe akaba aturanye nabo. Nyagasani, yahise afata twa twana aratwirukankana. Nyagasani, umugore yahise atabara twa twana, arangije atuzana muri rwa rugo hahandi iwabo. Nyagasani, akimara kutuzana, arangije aratubwira uti: "Mwicare neza, nindangiza ndaje mbiteho, ndaje mbatekere." Yo, umugore yaraje arabatabara. Wibuke neza, mama wabo yabasize, mama wabo yabasize, nta nubwo yabatekeye, nta n'ikintu n'iki na kimwe yigeze abasigira. Nuko wa mugore yahise yerekeza mu gikoni, ajya gutunganya ibyo kurya kugira ngo bano bana barye. Wibuke neza, ntibigeze barya guhera mu gitondo. Yo, yaraje, arangije atangira kudutamika, atangira kutwitaho. Ndagira ngo ukurikire unarebe, urebe ukuntu hari igihe umwanzi agucira akobo, Imana igucira akanzu. Hari ukuntu umuntu agukorera ibintu bibi, nyamara azi ngo uraza gupfa, nyamara bikaza kurangira Imana igutabaye. Yo, umugore yakomeze kwita kuri utu twana yabonye mama watwo yadusize. Ibi ngibi biba bimeze nk'aho n'ubundi utu twana tumeze nk'imfubyi. Kuba ufite mama wawe utakwitaho, ibi ntaho bitaniye no kuba imfubyi. Nyagasani, yakomeje kudutamika. Ndagira ngo ukurikire unarebe iyi nuzo uyisoze. Barakwereka sasa mama we yaraje. Sasa ndagira ngo urebe yabaye kazizi. Reba ingendo. Yo, mama we yaraje uti: "Ko wagira ngo hano hari umuntu wanyinjiriye, niko kumona hano hantu wagira ngo hari umuntu uhari?" Nyagasani, umugore yanasinze. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Nuko umugore yarinjiye. Nyagasani, umugore akimara kwinjira: "Wowe wageze hano ute? Niko, wowe wageze hano ute? Ndagira ngo unsobanurire ukuntu wageze muri uru rugo." Umva, mugore nta nubwo ari gushimira uyu mugore wamutabaye. Nuko wa muturanyi ahita ahaguruka uti: "Ntabwo nari nzi ko ujya ufata abana bawe babiri bangana gutya b'imyaka ukabagenza gutya. Ni ukubera icyo ukora ibintu nk'ibi ngibi?" Ni uko wa mugore nyina w'utu twana ahita amubwira uti: "Ibyo birakureba? Wagiye ureba ibikureba? Ndakwiyamye, ndanakwiyamye, mbira mu rugo." Nyagasani, nuko wa mugore w'umuturanyi aramubwira uti: "Ibi bintu ntabwo ari byiza, nshobora kujya kukurega." Umugore atangiye kumva batangiye kuvuga ibintu byo kurega, anjye atangira kwiyoroshya. Narangira aramubwira uti: "Nabikoze, ngagira icyo ubikoraho noneho." Nuko wa muturage aramubwira uti: "Ntabwo numva kuntu hemukira utwana nk'utu ngutu. Waba wari uzi ko nadusanze ku muhanda?" Nuko wa muntu uza, wa mama w'utu twana, aramubwira uti: "Nashaka kwiryohereza sha, nashaka kwiryohereza. Ubu se aho mvuye urakeka nari bujyane n'izi nzana zirambangamira, zituma ntiryohereza?" Nyagasani, nuko wa muturage aramubwira uti: "Iyi myanzuro rero ufata ugasiga abana bawe, rimwe uzasanga hari umugizi wa nabi wabagiriye nabi. Ibaze ko nabasanze mu ishyamba. Nyagasani, ni ukubera icyo uri umubyeyi gito? Ni ukubera icyo ukora ibintu nk'ibyo ngibyo kandi uri umuntu ukuze?" Nuko wa mugabo aramubwira uti: "Winamenyera di." Nuko arangije aramusunika, ahita afata ikabure yari iri ahangaha. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Ababyeyi nkawe ubundi nta kindi kintu baba bakwiye usibye gukubitwa. Nyagasani, umuturanyi agiye no kumukubita. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Yaramukubise, aramukubita, utwana turaseka. Aramukubita. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Aramukubita. Kubera icyo usiga abana? Ni ukubera icyo usiga abana, wa mugore w'inyamaswa? Ni uko wa mugore amubwira uti: "Rekera aho ngaho, nabyumvishe, rekera aho ngaho, wikomeza kunkubita, nabyumvishe rwose. Abana banjye ngiye kujya mbitaho." Uhoraho Nyagasani, ntabwo nzongera gusiga abana banjye. Ndagusezeranya ko ntazongera gusiga abana banjye. Nanjye nta yandi mahitamo nari mfite, nashaka kujya kwiryohereza. Yo, ndagira ngo ukurikire unarebe. Mba numva naracikanwe, mba kumera nk'abandi bakobwa, ariko ndagusezeranya ko nazongera. Yo, ndagira ngo ukurikire unarebe. Nuko wa mugore yarabibonye, aramubwira uti: "Abana bawe niko gaciro ka mbere. Kugira abana niko gaciro ka mbere. Utitaye mu buryo wababyayemo n'abo baba babyaranye, uba ugomba kubitaho, kuko ni wowe muntu wenyine baba basigaranye nabo mu gihe badafite se." Nyagasani! Nuko wa mugore yahise aterura twa twana, amaze kumva ibyo uyu muturanyi amaze kumugiramo inama. Amaze kudufata, aratubwira uti: "Bana banjye, nimunyegere, ndabasezeranya ko ntazigera nongera kubasiga." Ndagira ngo ukurikire unarebe. Umuturanyi yarabibonye, nuko yanjye arababwira uti: "Bana banjye, ndabakunda, no kubasiga nta yandi mahitamo mba mfite, ariko ndabasezeranya ko ntazongera kubasiga, ndabakunda cyane." Yo, yarabahobereye. Nuko wa muturanyi nawe arangije arabahagurutsa. Amaze kumuhagurutsa, ndagira ngo ukurikire unarebe. Yo, urebe ukuntu umubyeyi yaje kurealizinga neza, afata umwanzuro nyuma na nyuma, abona yuko ibintu yari yakoze ari amafuti. Barahoberanye. Mwibutsa gukora like, comment na share. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Umugore yemeye ko yakosheje, yemera amakosa yiwe, anayasabira imbabazi. Nyamara ababyeyi, mujye mwibuka kwita ku bana banyu, mujye mwibuka guha agaciro abana banyu. Yo, iyi nkuru igusigira isomo wowe wayikurikiye kugera ku musozo.